Ni G-Trick kuri Genesis TV ku murongo wa 387 Canal Plus muri kumwe na Gasira Roseline. Mushobora kudukurikira kuri YouTube, Twitter, Facebook, Instagram wandika Genesis TV Rwanda. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa aho tujye kubazanya ibibazo bijye bitandukanye. Reka tumwakire. Wiriwe? Yee neza. Wakwibwira abakurikiye Genesis TV? Nitwa Shaka Olivier, ndi kapiteni ekipe y'igihugu ya basketball mu Rwanda. Aha. So, Shaka, uri tayari? Nditeguye nacyo. Mbere yo kukubaza ibiri hano, nigeze kumva ngo uririmba muri korali. Wigeze kuririmba muri korali, waturirimbiraho gato? Ese ijwi ryawe ntiryanze. Gerageza. Ntabwo simpamya ko biri bugende neza cyane. Gerageza gatoya. Ndagiwe n'umushumba mwiza uhoraho. Niyo niri ijwi. Ni G-Trick kuri Genesis TV, turacyari kumwe na Shaka. Shaka, ni njye utangira cyane utagira? Tangira nta kibazo. Ni ikihe kintu ukunda cyane ku mugore cyangwa ku mukobwa? Umusatsi. Abo? Nk'uyu wanjye. Ariko ari umukara. Ari umukara. Ari umukara. Ariko n'ubundi ni umukara. Ubona ko akandi kantu wongeyemo. Ari muremure, mugufi? Muremure cyane. Aho. Nk'ubu ni muremure ariko hari akandi kantu washyizemo. Gusa nabyo ni byiza, nta kibazo. Merci. Guseka neza. Ukoresha ayo mavuta. Narize guseka bihuriye n'amavuta. Ndashaka kumenya. Ntabwo amavuta ariko bayashyira. Oya. Cyangwa urambaza korogati. Usa neza. Ukoresha ayo mavuta. Nisiga vazeline. Vazeline? Urakoze kandi. Urabeshya. Ni ukuri nisiga vazeline mbere y'Imana, nisiga vazeline. Dukomeze? Dukomeze. Uramutse ufoye ukazuka. Sibyo? Wakwifuza, ni iki wakwifuza kuba usibye kuba umuntu? Ni igiki? Gupfa nkazuka. Gupfa nkazuka biba byaciye mu zihe nzira se? Uramutse ugiriwe amahirwe ugapfa ukazuka ariko ntuzuke nk'umuntu, wakwifuza ko wazuka mu gihe? Sinzuke nk'umuntu. Nyine yaba ari mu bikoko, yaba ari mu ndabyo, simbizi, wahitamo iki? Urahitamo iki? Nahitamo ko nubwo bwari bwa mbere bibaye ku isi, yaba ari amateka abaye, ariko nahitamo kuzuka ndi ingwe. Ingwe? Igisimba cyo. Ukarya abantu? Oya, apana kurya abantu. Kubera iki ingwe? Nuko ndahe n'igisimba nkunda cyane. Gikundira iki? Gikundira ko kiri active cyane kandi kiratinyitse, kiranihuta, ni ukuvuga ngo ikintu gishaka cyose kikigeraho. Ni wowe. Mbwira amazina atatu wakunda ko boyfriend wakwita. Cyure. Izina ryanjye byasiyo nkunda ko banyita Hozi. Hozi? Irindi n'ibisanzwe. Yakwita n'ibisanzwe? Irindi Mukunzi. Ndumva ari ayo. So, hano hari ikibazo rero. Ni ryari wasebye uri kumwe n'umukobwa? Ndumva bitarigeze bibaho. Mwasohotse wapi? Ntabwo nigeze nseba. Nasohokaga nabiteguye. Umunsi wa mbere musoma? Umunsi wa mbere usomana n'umukobwa? Umunsi wa mbere. Byari bimeze gute? Nari mfite ubwoba. Nari mfite ubwoba. Nshobora kuba nanamurumye sinibuka neza ariko. Ntabwo byagenze neza nyine. Ndabyuka ko bitagenze neza. Kuko yambwiye ko nyine byaramutunguye. Washobora kuba nyine yabonaga ameze nk'umuntu wenda w'umunyamugeni cyangwa se mbimenyereye. Ariko ntabwo byagenze neza. Ubu ngubu bisigaye ari sawa none, urabizi ubu? Ubu nagerageza, si cyane ariko nagerageza. Igikurikira ni icyawe? Umuhungu w'inshuti yawe agusabye kumusura muri geto, ukamara icyumweru udataha, watekereza iki? Uw'inshuti yanjye mu buhe buryo? Umukunzi wawe.
kereka ubwo icyo gihe agiye kunjyana iwe nyine burundu natekereza ko simbizi ibindi bintu ibiki nose kuki abanjyanye iwe watekereje igihe hade kujyana yakubwiye ngo uzi cyambe natekereza ko tujye kuganira usibye ko nundi nahandi twaganira sinamwemerera ikindi numva bitakunda ntabwo byakunda kibazo gikurikira ni icyawe mbwira umugezi muremure muri Afurika cyoho umugezi muremure Nil ya ya Nil ya Nil niwo ukurikiyeho ni gikurikiye uramutse utereta abakobwa babiri icyarimwe bakaguhuriraho iwawe utabizi niki wakora abakobwa babiri icyarimwe tuvuga utereta abakobwa babiri uwo munsi baragutunguye baraje bahuriye iwawe ntabwo ntekereza ko ntabwo byambaho ariko reka nagitinga aho byabayeho ndamutse nyine mfite abakobwa babiri bakamburiraho iwanjye ubu byateguwe n'ukuntu bo ubwabo hagati yabo nyine bakitinze kuko wowe wakora iki nyine tubwire byagenda gute wowe barwanye basugoye ntabwo natuma barwana kuko kugera aho bajya kurwana byonyine kuba babiri babiri ni ikosa ni amakosa yanjye ntabwo natuma barwana rero ni ukuvuga ngo byanga byakunda hari ukuntu bo bazi niba bafite ari babiri koko harimo umwe ubuzi ngo agira amahane uyu nguyu araturije cyangwa se ararakara cyane ubu ngubu ugira amahane naheraho mbanza kumwegera reka kumubwira ko nkamujyana namukoramo nk'umuntu ukamujyana hanze nkagerageza kumwumvisha ko ibyo ari kubona atari ibyo ariko nawe ndi kumubeshya urumva ko habaye ikosa ryo kubeshya n'ubundi kuba bafite babiri ubundi ntabwo natuma yongera no kwinjira mu nzu ofukosi aya nakubwiye ntabwo byambaho ntabwo byanashoboka ndabuze reka nakitinga nyine nk'aho tuvuge bibayeho ariko ntabwo byigeze bimbaho ntabwo byanakunda ntabwo nta mpamvu yo kugira abakobwa babiri ukunda umwe abahagije warasoje ya nasoje nta kindi kibazo mfite ku ruhande y'iki ngiki ni iki wikundaho nikundaho umusatsi n'amaguru basike bambwira ngo ni byiza ubu ubona ari byo se ibi byo ubona ari byo nanjye nkubaza kanyuma nanjye uvuze ku by'umubiri kananjye mbese ni mwaka kamwe iyo uri muri dushe ni he utinda koza uri koga mu maso kubera iki mu maso kuko urumva si abahungu benshi kumvuga abahungu benshi ntabwo dukunda gutinda muri dushe cyane ariko mu maso nyine navuga ko niba ahantu hagaragara cyane nyine umuntu yitaho kurusha ahandi hose kuko ngo umwanya tuvuge urebye ubwanwa mfite cyangwa se umusatsi urumva ushobora koga nabi ugasigamo isabune niba ahantu ntinda rero nta kindi kibazo ufite twari turi muri G-Trick twari turi kumwe na Shyaka ndagushimiye Shyaka mukomeze munogerwe n'ibiganiro bya Genesis TV mukomeze mudukurikira kuri 3/7 kuri Canal+ ciao ciao